mwiriwe uyu munsi tujya gusoma ijambo ry'imana mu bayobora igice cya cumi turasoma dore ku murongo wa cumi na kabiri tugeze ku makumyabiri na gatanu turasoma abayobora igice cya cumi umurongo wa cumi na kabiri ariko wa wundi amaze gutambira igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'imana aherubwo arindira igihe abanzi be ashyirirwa munsi birenge bye kuko abezwe batunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose akandi n'umwuka wera niwe mugabo wo kuduhamiriza ibyo amaze kuvuga ati iri ryo sizano nzasizana nabo hanyuma iyo minsi ni ku iteka avuga nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo kandi mu bwenge bw'abo nzayandika arongera ati ibyaha byabona ubugome bwabo sinzabyibuka ukundi noneho rero ubwo ibyo bibabariwe ntihakireho kongera gutamba ibitambo by'ibyaha Nuko bene data ubwo dufite ubushizi bw'ubwoba bwo kwinjizwa hera cyane n'amaraso ya yesu tunyuze mu nzira duciriye inshya kandi y'ubugingo inyura mu mwenda ukinze ari umubiri we kandi ubwo dufite umutambiko ukomeye utwara inzu y'imana twegere dufite imitima y'ukuri twizera rwose tudashidikanya imitima yacu iminjiriweho gukurwamo kwimenyaho ibibi n'imibiri yacu yuhagijwe amazi meza dukomeze kwatura ibyiringiro byacu tutanyeganyega kuko uwasezeranije ari ukwizerwa kandi tujye tuzirikana ubwacu kugira ngo duterane ishyaka ryo gukundana n'iry'imirimo myiza tukwiye kwirengagiza guteranira hamwe nk’uko bamwe mwibajye bagira ahubwo duhugurane kandi uko mubonye urya munsi wegera mubare ariko murushaho kugenza mutyo kugeza ku murongo wa makumyabiri na gatanu abapasitiri bacu b'abayobozi badusabye ko twakora iki giterane cyo mu gihe cy'urubura abapasitiri bacu mwishoni hanmo kirin ndetse na kim jang nibajye basinzira bahora batekereza imirimo tuzakora mu bibiri mbere twibaza ngo se ko turi guca mu bibigohe bya covid cumi n'icyenda gute twakora iki giterane cyo mu gihe cy'urubura tuti nubwo abantu benshi bataza kwifatanya natwe ariko twashima imana cyane kuri inshuro ubwo naganiraga abantu ku gitabo cyabaye burayo ni nkaho nagifashe mu mutwe ibivugwamo dushobora kudasobanukirwa ariko yose yasobanuye neza uburyo ibyaha byacu byababariwe by'iteka ryose akunda ubugingo bw'umwe wese muri twebwe kandi arashaka kudusukira urukundo rwe rimwe na rimwe na bwoko z'imana baguha mu bihe bigoye ugasanga barimo gushakisha uburyo bwo kubivamo rimwe na rimwe hari ubwo bamwe bava no mu itorero paul nawe yigeze kuvuga ati bene data bahoranye nanjye ubwo nabwiriza ubutumwa bwiza bwa mbere barantaye naje kumenya ni paul nawe uburyo yaciye mu bintu nk'ibi ngibi mbivuga gake cyane ariko abandi bene data babonaga ko bava mu itorero bajyaga bagira imbabazi cyane kubera ko iyo bataza kugenda iyo bakomeza kugereza ubutumwa bwiza abantu benshi bari kuzakira agakiza mu bihe bishinzwe nagega muri leta zunze ubumwe za amerika naho uyu ni benshi b'abanyamerika abapasitiri b'abanyamerika barambwira ati bakomeza kuvuga ngo kuri pasita okisi paka ntago bage bakorera wa muri muri mui lezumwe zmerika cyane kubona umupasieri uri munsi imyaka 50 ko abenshi muri bobar abasaza ariko abapaseri bacu iyo barangije ishuri ry'abamisiyoneri bakoherezwa muri letazumw zmeika bari mukigero cy'imyaka nka aba bapasiteri b'abanymerika b'abasaza rero iyo babonye abamisiyoneri bacu baratangara cyane kubera ko muri leta zunze umwe za amerika urubyiruko rwinshi ntiruya rujya mu nsengero areko baratangara akavuga ati abasore bakiri bato bafite kwizara kwinshi iyo babonye uburyo bakorera ubutumwa bwiza bumva babikunze cyane n'ejo hashyizwe navuze uburyo twateguye kirisimasi kanditseho mu mujyi wa Houston twari dukeneye ibihumbi ijana na makumyabiri na bitanu by'amadorari kugira ngo dukodeshe sitade byagomba kuberamo ariko pasiro aho ngaho yitwa sanduku pake irafite benedita makumyabiri batanu mu itorero ryabo gusa yaje kugirana amasezerano nabo sinzi uburyo yabigenje mbere yuko kandita itangira twe twatumiye abapasitiri bo muri uwo mujyi bagera kuri magana atatu nuko tubategurira amahugurwa yabo abapasitiri ubwo bazagana nababwirije nk'isaha imwe yonyine gusa barishimye cyane baranezerwa ntibamenye uburyo bagaragaza ibyishimo byabo mwabonye amafoto y'uburyo bamwoberaga sibyo yego murabona ko twembi dufite imvi mu mutwe rero ibyo ntibishimiye imana cyane abapasitiri mu gihe bumvaga ubutumwa bwiza byari inshuro yawe ya mbere bumvise ibintu nk'ibingibi twakomeza guhanira ku kitabo cy'abayoboye cyane kugeza ubwo amatwi yacu ananiwe ubwo nabitekerezagaho rero naje kumenya ko imana ikunda leta zunze ubumwe za amerika mu gihe ubutumwa bwiza bwinjiraga muri leta zunze ubumwe za amerika yahindutse igihugu gitembere cyane ihinduka igihanganye mu isi ariko icyo gihugu cyaje kujya mu bupagani ni ukugisubira inyuma cyane kirangirika ariko mu gihe ubutumwa bwiza bwongera kwinjira muri icyo gihugu nanone burabasha kongera kuzahura imitima y'abantu bakuzura umunezero n'ibyishimo cyane ibintu nk'ibyo ngibyo ndabishimira imana cyane ubu butumwa bwiza burimo gusakara mu isi yose binyuze muri twe ubwo nabaga ahitwaga pandong twagiraga intunga nyinshi cyane umupasirakoreraga mu majyepfo ya pandong umupasirakoreraga mu majyepfo ya pandong yaje kumpamagara aramuhita sinube pasiparike mu itorero rya pandong nti niwe muvugana ati ndi pasiro mu majyepfo ati abanyeshuri bawe b'abamisiyoneri ngo basuye mu itorero ryacu batangira kubwirizamo kandi ibyo ngibyo binyuranyije n'amahame ba pasiteri ibyo ntubizi muri ibyo bihe twari bato cyane itorero ryacu rigerari rito cyane bajyaga badusuzugura abo bari itorero rinini cyane itorero rya shigerari rito cyane ryakoraga muri etaje ya kabiri byatumaga badusuzugura mu buryo bworoshye ati abandi bagiye babibita ngo muri abayobe ni uko ndahumbwirane nabi yumvise ntibirumvikanatwo rabyimvise ko dufite amatwi none si ubwo n'aho mahame mahamme urimo kuvuga utwite abayobe ndabona ni panseri uramenye ntukavuga utyo muri bibiriya Yesu uretubwiye ko tujya tubwiriza ubutumwa bwiza urugo kurundi kubwiriza rero urugo kurundi iyo duhuye n'abizera tubabwiriza iby'ubuzima bw'umwuka abatizera tubabwiriza ibya yesu none ubwo ikosa ririmo irihe ariko bitewe nuko bari abantu bakomeye ntabwo twari dufite ubushobozi bwo guhangana nabo rero naribazaga nese twebwe itorero ryacu rize banirinde ryari natekereje ko nzali nzazaza mfite abo bindi batanga bagera kuri makumyabiri imbere yanjye bagahora batwitaba iyo igihe cyose natwe ibyo bihe mu maso yacu iterura ryacu ryasaga nk'aho ari rito cyane ntacyo twadushoboye na bose ariko kubera ko twabwiriza ngo ubutumwa bwiza imana idufashe mu bintu ibihumbi n'ibihumbi ifungura amarembo menshi cyane imbere yacu imana dufungura irembo imbere yacu rirenze cyane ibyo twibwiraga natumiwe na leta y'igihugu cya Isiraheli nuko uko mbere kujyayo twatekereje yuko mu rugendo tugomba guca muri afurika tukare twabipanze ngo se twaje tukajya gusura ibihugu byo muri afurika hanyuma mu gihe tugarutse tukabona kujya muri israel ariko bitewe na covid cumi n'icyenda ntabwo twabashije kujya muri israel ariko covid nicogora tugomba gusubikwa urwo rugendo mu cyimbo cyaho rero twasuye ibihugu bine byo mu gihugu byo ku wa n'abanyafurika buri gihugu tukimaramo iminsi ibiri byari ibintu byiza cyane byadukoze ku mutima twakoraniye muri mosted mu gihugu cya Kenya icyo gihe hakorana abapasitiri bagera ku bihumbi bitatu umunsi ubanziriza uwo twagomba gukora igiterane baje koroshya amabwiriza y'icyorezo cya covid cumi n'icyenda ujya banumvaga ijambo ujye mubanezerewe narabwo ese mwahagurutse tukabyina bose barahaguruka tutangira kubyina murabona hariya kuri videwo uburyo bose bari bishimiye barimo kubyina twese twarabyinye tukimara gusoza byari byiza cyane byari bishimishije benedeta bose ibyo bakoze mutima sinari numva ko nabamareka bajye babyina ariko kubona ibintu nk'ibingibi byari binejeje nta kindi twakunze kuganira amagambo muri ibi gusa ariko iryo jambo rimaze kwinjira mu mitima yacu iryo jambo ryerukanya imitwaro yose nari mfite mbuzako kujya imbere y'imana ubwo ntagararaga kuruhimbi nkabwiriza ijambo ry'imana benedatabaho hose ibyaha byabo ni ukubagira umudendezo bajyaga babaho batinya icyaha kera ariko bashoboye kubona umunezero n'amahoro mu mitima yabo naje kubaza imana turi bantu ku buryo watumye dukoresha imirimo nk'iyi ngiyi ku cyo dukunze cyane bigeze aha iyo sima igitabo cyabaye burayo twajyaga dutinya yuko dushobora kutabisobanukirwa twajyaga dutinya ko dushobora kwibeshya twajyaga dutinya ko dushobora kutazakira imbabazi ibyaha ariko umwami kugira ngo abashe kuduha amahoro y'ukuri ndetse n'umudendezi w'ukuri mu gitabo cy'abaheburariya igice cya cyenda n'umurongo wa cumi na rimwe aravuga ngo kirisito maze kuzahinduka umutambyi mukuru w'ibyiza bizaza anyura mu ihema rirushe aryarinde gukomera no gutungana rwose bivuze ko atari rye mu byaremwe ibi anyura mu ihema rirusheho ryarinde gukomera no gutungana rwose ritaremwe n'intoki ubwo buturo bwera rero abayisrael ubwo bavuga mu gihugu cya gikuta bagombaga kwimura urusengero ko urusengero rwitaye nuko yari inyubako ntabwo bashobora kwimura niyo mpamvu bari barubatse urusengero mu buryo bw'ihema niyo mpamvu hamwe ryitwa ihema niyo mpamvu bavuga ngo anyura mu ihema rirusha rirusheho ryarinde gukomera no gutungana rwose ritaremwe n'intoki ibyo ni ukuvuga ngo ritari ryo mu byaremwe ibi ibyo ni ukuvuga iki ni ukuvuga ko hari ubuturo bwera bwo mu ijoro ahantu muri bibiriya y'icyongereza bavuga ko ari ubuturo bwera ariko muri bibiriya y'icyongereza bakavuga ko ari ihema ngo nti ariko nhinjijwe ahera cyane n'amaraso yihene cyangwa se nay'ibimasa ahubwo yihinjijwe rimwe n'amaraso ye ahubwo yihinjijwe rimwe n'amaraso ye amaze kutubonera gucungurwa ubwo kwiteka aya ni amagambo ahagije cyane kugira ngo aduhindure abantu batsindushirijwe aduhindurabera aho abagabo rero ubuturo bwera kuri iyi isi cyangwa se urusengero rwari rwubatswe kuri iyi isi ariko ntabwo wigize yinjira mu rusengero kuri iyi isi kugira ngo abe ariyo agiye kumena amaraso ye keresito amaze kuzahinduka umutambye mukuru w'ibyiza bizaza anyura mu ihema rirusheho ryarinde gukomera no gutungana rwose ritaremwe n'intoki ibyo ni ukuvuga ngo ritare ryo mu byaremwe ibi kandi ntihingijwe ahera cyane n'amaraso ye hirya cyangwa n'ayo masa ahubwo yihinjijwe rimwe n'amaraso ye amaze kutubonera gucungurwa iteka iyi si turimo kubamo ni iyi si ibaho igihe runaka tugira amazu meza cyane n'inyubako nziza ariko icyo nshima cyane mbere y'imana ni uko murabona ko twubatse urusengero uri hano ndashatse kubaka urusengero rwiza hano mu mujyi wa sehu ariko ahangaha igiciro cy'ubutaka cyari gihenze cyane ugiye munsi y'umusozi wa canghen natekereje ko dushobora kubaka urusengero munsi y'umusozi wa canghen ariko ubutaka mubona twubatseho urusengero rwacu hari umuntu wari wari ahawe icyemezo cyo kubaka mu biro by'akarere ishatse kubaka igorofa rirerire cyane kugira ngo agere kure mu bizinesi ze rero umugere arimo gucukura mu butaka arimo gucukura hasi mu kuzimu hari ibitare byinshi cyane byari bigoye cyane ko bacukura mu musingi bakagera kure kugira ngo yirinde rero ko ubutaka butenguka bukagwa yakoresheje uburyo rero bwo kohereza ibyuma kohereza ibyuma mu butaka hirya kugira ngo buze gufata ubutaka butaza gutenguka bukagwa ariko rero umusaza wari utuye hirya yaho bitewe n'uko izo firabeto zaje kwinjira mu kibanza cye yaje kubuza umuntu aramubaza ngo aramubwira ngo ntiwemere gukora ibyo icyo gihe rero baje kureka gukoresha izo firabeto bohereza mu butaka byatumye rero bubaka inkingi zizaramira ubutaka kugira ngo budahirima ariko byari bimuhenze cyane bituma umushinga wo guhagarara ikarahureka n'ubwo bamaze kubona uburenganzira bwo kubaka ariko inyubako barayihagaritse ntibakomeza kwiyubaka icyo ni ikibanza kandi bajugunyamo ibikoresho byasigaye bive mu iguriro rya cungusangu rero twashasigura ubutaka ariko tuza kumenya ko nyirabwo yarafite ideni abantu mirongo itatu n'abane twajugura n'uwaruhagarariye abantu mirongo itatu n'abane yarabereyemo umwenda turambwira ngo turasha kugura ubutaka turasha kwishyura amafaranga mu kugura ubutaka uramutse ubyemeye rero mu gihe tuzaba twishyuye ubutaka ntabwo dushaka kuzamwishyura mu ibanga tubashaka kuzamwishyura nawe uhari rero byasaga nk'ibidashoboka ko bayaza amafaranga yabo rero twaje kubabwira ngo niba mushaka ko tugura ubutaka abantu mirongo itatu na bane bose bazadusinyire ku cyemezo cyabwo uko ari mirongo itatu na bane bose baradusinyiye ni uko tubasha kugura ubutaka bari baramaze gucukura ubutaka bugeze hano n'igiciro cyo gucukura ibigeze ahangaha byari bihwanye n'igiciro cy'ubutaka rero icyo aje kunyereka ko ubutaka bwari bwarateguwe n'imana ni uko kera sinari mbizera ko ubwo twagenderaga mu muhanda nyamukuru winjira mu mujyi wa sehu n'ubutaka bwari buri ahantu heza cyane umuntu wese ashoboraga kubona n'ubwo udashaka kuhareba umuntu wese ashoboraga kuhabona nabonye ko imana ishobora kubwira abantu ngo nimurebe hariya hantu hariya ni inzira ikugena mu ijoro uramutse ujye hariya hantu ushobora kubona inzira ikugena mu bwami bw'imana mu gihe cya Noheri twajyaga dushyiraho urumuri kuri iyi nyubako umuntu wese urimo kugendera mu muhanda nyamukuru akabasha kubona aho dukorera ikintu nashima imana cyane ni uko mu busanzwe hafi y'umuhanda nyamukuru ntabwo ibidukije ibyabo biba bimeze neza imodoka zirimo kugenda muri kaburimbo hari igihe amapine y'imodoka avunguka ugasanga hari umukungugu ndetse n'utumanyu tw'amapine tuba tuva mu mapine uwo mukungugu n'utumanyu iyo urimo kuva mapine bishobora gutera uburwayi uramutse ugiye ku rundi ruhande rw'umuhanda ugakora iruhande rw'umuhanda ushobora kubona umukungugu uva mu mapine mwinshi cyane ariko igitangaje ni uko ku ruhande rwacu ntabwo iyo mikungugu n'utumanyi tw'amapine byazaga mu ruhande rwacu impamvu ni uko umuyaga iyo uhuha burya uhuha uganisha mu burengerazuba nk'ubu indege iyo ziva muri korea zijya muri amerika zinyura mu nyanja pacifica areko iyo zigaruka zigaca mu gice cya alaska kugira ngo zikoreshe icyerekezo cy'umuyaga rero twebwe bitewe nuko umuyaga uhuha ugana mu burengerazuba byatumye iyo mikungugu ndetse n'utumange tw'amapine bitaza ku ruhande rw'urusengero rwacu ibyo ubwabyo byanyeretse ko imana rero ishoboye kuduha uru rusengero aho ngaho ntabwo yajyaga yumvira mbere bigitangira naramubwiye ngo ntazajye mw'ijoro vuba gusa kubera ko ashaka kujyayo ariko ntabwo yanyumviye yahisemo kugenda mbere uramwereva nubundi amukumbura cyane yakoraga imirimo y'ubwubatsi yari umuhanga cyane muri byo Naje kumbwira nti rero ese twashyizeho uburyo bwinjiza umwuka mwiza cyane muri cave ya gatatu mu busanzwe mu gihe wubatse amagorofa munsi y'ubutaka muri cave biragoye cyane koherezamo umwuka rero nabonye uburyo yashyizeho uburyo bwo kohereza umwuka muri cave birantangaza cyane nange nashoboye kwiga uburyo umuntu yohereza umwuka muri za cave ni n'itorero ryacu ryari riga rigira imidite cyane muri kave yaryo ni ukumva abwira uburyo bazajya boherezamo umwuka muri kave birakemuka hari ibijyanye n'ubwikorezi hari ibijyanye n'imiterere yaho ibyo byose twaje kubona yuko byavuye mu rukundo imana dukundaga kugira ngo rero imana itume tumenya urukundo rwayo ruhoraho iteka imana yashyize hamwe aya magambo yose meza keresito amaze kuzahinduka umutambi mukuru ibyiza bizaza anyura mu ihema rirusheho ryarindi gukomera no gutungana bivuga ngo ni itari ryo mu byaremwe ibi ibintu byose byubatswe kuri isi si byubatswe n'amaboko y'umuntu ariko anyura mu ihema rirusheho ryarindi gukomera no gutungana rwose ibisobanuye yuko ari ubuturo ubuturubwira bwo mu ijoro butaremwe intoki z'umuntu itandukaniro rero ni uko hamwe hagengwa n'igihe handi hatagengwa n'igihe kubera ko mu bw'imana ari mu buziraherezo hatandukanye cyane na hano mu isi bitewe nuko iyi si igengwa n'igihe tugira igihe cyahise igihe cya none ndetse n'igihe kizaza ibingibi bibaho gusa ahantu hagendwa n'igihe ariko bwumva ibyo imara bwo ntabwo wuha ugengwa n'igihe ahongaho ntihabaho igihe cyahise ntanabwo habaho igihe kizaza habaho igihe cya none gusa aho ntabwo ujya usaza nta kubora ibyaho bihoraho iteka ryose aho rero niho Yesu yatambiwe nk'igitambo ni uko aratwitangira binyuze amaraso yameneye ku musaraba ayo ntabwo yamenye ku gicaniro cyo mu isi mu bayobora igice cya kino murugo cnda rimwe avuga ko yamenye amaraso ye mu bwami bwo mu ijoro mu buturo bwira bwo mu ijoro ariko keresi amaze kuzahinduka umutambye mukuru w'ibyiza bizaza anyura mu ihema rya rindi gukomera no gutungana rwose ritaremwe n'intoki ibyo ni ukuvuga ngo ritare ryo mu byaremwe ibi kandi nhingishijwe ahera cyane n'amaraso ye cyangwa n'ibimasa ahubwo yahinjijwe rimwe n'amaraso ye amaze kutubonera gucungura uku iyo ngiyewe ngo najyaga murusengero rumwe nigeze nkaho bibiranefashe umutwe nkajya mbivuga ni uko baratangara cyane ariko ntibabashije kubyumva ariko nabisoma umurongo ku wundi batangiye kubisobanukirwa ufashe amasaha abiri nubwo yaba ari amwe isaha yakorewe muri koreya yanditseho ngo made in koreya ariko imashini yari zimwe iyo yakorewe muri amerika yaba yanditseho ngo made in usa made in usa ibi bintu nubwo ari bimwe iyi si igengwa n'ibihe tugira igihe cyahise igihe cya none n’igihe kizaza ibiba kuri iyi si rero byose nta na kimwe gihora hiteka ubwo nabifite imyaka nka makumyabiri n'itanu cyangwa makumyabiri n'itandatu umuntu ugeze ku mbaza ngo ufite imyaka ingahe nashatse kwigira nkaho undi mukuru nuko kuba mubaza ndetse urabona ufite imyaka ingahe barambwira akabavuga ngo ni makumyabiri n'itandatu cyangwa makumyabiri n'irindwi nkabwo nirwa rero ntabwo ndi muto bigeze aho icyo gihe nkigira nkaho mukuru ariko ubungubu nubwo nshaje basha kugaragara nk'umuntu ukiri muto ibiri kuri iyi si byose rero bigengwa n'igihe imana rero kugira ngo iduhe ubwami bw'iteka ryose kugira ngo imana tujyane mu bwami bw'iteka ryose ubwo yizaga ibyaha byacu ntabwo yamenya amaraso ku gicaniro cyo mu isi yagiye mu buturo bwera buri mu bwami bw'imana bw'iteka kubera ko ibyaho byose bihoraho iteka ryose n'ubuzima bwabo ni ubuzima bw'iteka n'igitambo cyaho nacyo n'icy'iteka ryose no nugucungurwa kwaho no kwiteka aho rero yamenye amaraso ye ku gicaniro cyo mu ijoro nuko adusohoreza gucungurwa kwiteka kubera ko ari gucungurwa kwiteka mwisi buri uko acumuraga agomba gutamba igitambo ugomba gutamba igitambo rimwe kabiri inshuro icumi makumyabiri ariko kugira ngo dusohore gucungurwa kwiteka haravuga ngo iki kumurongo ukurikiraho haravuga ngo yahinjijwe rimwe hari ijambo rivuga ngo rimwe si kabiri handitswe ko yahinjijwe rimwe gusa yinjijwe hera cyane n'amaraso ye inshuro imwe yonyine gusa uko nikora dusohoreje rero gucungurwa ku kwiteka haraza kubisobanura nanone mu gice cya cumi iyo ugeze mu gice cya cumi umurongo wa cumi na kabiri umurongo wa cumi na rimwe uravuga ngo kandi umutambyi wese ahagarara iminsi yose akora umurimo we atamba kenshi ibitambo bidahinduka bitabasha iteka kugira ubwo bikuraho ibyaha ndashaka kubabaza muraza kusubiza reka akabazo kandi kanda umutambi wese ahagarara iminsi yose akora umurimo we atamba kenshi ibitambo bidahinduka bitabasha iteka kugira ubwo bikuraho ibyaha niba iki gitambo ari igitambo cy'iteka nta mpamvu yatuma dutamba ibi bitambo buri munsi wose ariko mu bwami ubugengwa n'igihe buri uko ucumuye uba ugomba guhora utamba ikindi gitambo ariko ibyo niba ushobora gukuraho ibyaha bikuraho ibyaha by'akanya gato gusa nacyo gituma buri munsi wose bagomba guhora bahagaze batamba ibitambo buri munsi wose ntushyushya tumaga amaraso ashoka nk'imigezi ndetse ibitambo nabyo bigahora bitwikwa bikongorwa nuko imyotsi igatumuka ibyo nibyo byakorwa mu isi rya kera ibyo bitambo bitabasha kugira iteka ubwo bikuraho ibyaha mu murongo wa cumi na kabiri ibi ni byiza cyane ngo ariko wa wundi amaze gutambira igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'imana nkunda cyane bibereye gikorera muri bibiriya y'icyongereza avuga ngo ariko wa wundi cyangwa se ari uyu muntu bibiriya y'icyongereza avuga ngo ariko uyu muntu ariko bibiriya y'igikorera avuga ngo keresu wenyine rero nkunda ijambo rivuga ngo uwo muntu niyo mpamvu muri ibyo bice nk'ibyo ngibyo nkunda bibiriya y'igikorera kurenza y'icyongereza muri bibiriya y'igikorera avuga ngo ariko keresu wenyine gusa amaze gutamba igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'imana ariko ibirayi icyongereza ikavuga ngo ariko uyu muntu uwo muntu usibeshetse kuvuga iki ariko wa amaze gutamba igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'imana uwo muntu uvuga ngo ninde ni kirisito sibyo niyo mpamvu rero ibirayi gikorera n'icyongereza ntabwo wayigereranya ku kijyanye n'ibyo ngibyo nasubye no mu cyongereza sinzi mubavuga ngo ariko wawundi ngo uyu muntu uriya muntu aho abantu n'ibandi bakoze iki ni kirisito sibyo muri icyo gice nkunda bibereye gikora cyane

ni christ ni christ uvugwa ni yesu ariko banditse ngo uyu muntu gusa ntihandi dukeneye icyongereza kugira ngo tubwirize ubutumwa bwiza ariko wa wundi amaze gutamba igitambo kimwe cy'iteka yicara iburyo bw'imana ntabwo umukundi yivuga ngo uyu muntu ariko wa wundi amaze gutamba igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'imana ntekereza ko mu gihe turi kuvuga christ bikabije cyane gukomeza gusubiramo ngo uyu muntu uyu muntu mu cyongereza iyo umuntu apfuye baravuga ko yapfuye iy'imbwa yapfuye baravuga ko yapfuye ingoro yapfuye baravuga ko yapfuye n'iy'umubyeyi yapfuye nabwo bavuga ko yapfuye ariko mu gikorera hari imvugo nyinshi cyane zikoreshwa iyo havuga ko umuntu yapfuye yari umuntu woroheje cyangwa ari umuntu ukomeye ariko wa wundi amaze gutambira igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bwikomeye cyane yicara iburyo bw'imana buri kumwumvisire igiheje mu buryo mu cyongereza ntabwo umusajya muri ku ngo ni ukwicara iburyo bw'imana umurongo cumi na gatatu ahera ubwo arindira igihe abanzi be bazashyirirwa munsi y'ibirenge bye icyo mubahira uburaya igice cya cumi yatubwira rero ni uko igitambu cy'iheni ndetse n'ibimasa byatambwaga mu isezerano rya kera byashushanyije igitambo cya Yesu isukresito ni na mavano murongo cumi na rimwe ngo igitambo cy'ibya cyatangwaga n'umutambi mukuru mu isezerano rya kera kandi umutambi wese ahagarara iminsi yose akora umurimo we atamba kenshi ibitambo bidahinduka bitabasha iteka kugira ubwo bikuraho ibyaha niyo mpamvu byoze ngo ibyaha igihe gito gusa muri ubwo bwami ugendwa n'igihe n'ubwo babaga bakiri biba bazi ibyaha igihe bongeraga gucumura bongera gutamba ikindi gitambo cy'ibyaha bakongera gucumura bagatamba ikindi gitambo nanone niyo mpamvu handitswe ngo kandi umutambi wese ahagarara iminsi yose akora umurimo we atamba kenshi ibitambo bidahinduka bitabasha iteka kugira ubwo bikuraho ibyaha ariko undi amaze gutambira igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'imana kubera ko yatambiye igitambo cy'iteka ryose yatuboheye ibyaha iteka ryose mu busanzwe ntibajye bavuga bati ese ubwo ucumura yego ndacumura ariko ibyaha byanjye byogeshwa n'amaraso ya yese ese ubwo ntujye wongera gucumura nanone ukundi ko wegembaza ibibazo yego ndongera nkacumura atubwo rero ugomba kubyana icyo cyaha wongeye gukora ariko haranditse ngo inshuro imwe yatambye igitambo kimwe kugeza iteka amen rero ku bijyanye n'iyo ngingo bishobora kuba ari abantu benshi cyane bajya bibaza bateze indamutse nk'uzi cyane nanone nshobora kujya mu rutazima hari abantu benshi bafite ubwoba nk'ubwo ngubwo mu bwami bw'imana ibintu byose bihoraho iteka imibiri yacu n'utujya mu bwami bw'imana tuzahindurirwa duhabwe indi mibiri mishya bashyashya rwose bagira imbabazi buri muso ushobora kujya wireba mu ndorerwamo ubwo ibi ibingibi w'imakiya ariko umunsi umwe umunsi umwe ibyo byose bizaboroza bisiga uzahindurirwa uhabwe undi mubiri mushya utabora ntitujya mugambi bwije sinzi imibiri mishya tuzahabwa uko uza bimeze gusa icyo nzi icyo ni uko umubiri utabora umubiri uzahoraho iteka ni umubiri tuzahorana iteka ryose icyo cyumba cyizeye kubw'igitambo cy'iteka yadusohoreje gucungurwa kwiteka abantu bavuga ko bakiri babozi ibyaha kubera ko bongeye gucumbura abahinduka abanyabyaha nanone ibyo bivuga ko batigeze basoma neza mu gitabo cyabaye burayo igitabo cyabaye burayo kidusobanurira neza ibijyanye n'ubwami bugengwa n'igihe cyangwa se iyi si igengwa n'ibihe ngo kandi umutambi wese ahagarara iminsi yose atamba kenshi ibitambo bidahinduka bitabasha kugira ubwo bikuraho ibyaha ariko wabunda amaze gutambira igitambo kimwe cy’iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'imana muzuko ashobora kwicara iburyo bw'imana amaze gusohoza ubushake bw'imana yicaye i iruhande rw'imana yaza kwicara iburyo bw'imana atarasohoje umurimo w'imana imana yakumbwira ngo genda genda sohoze umurimo nagutumye ariko binyuze muri si ibyaha byacu byarogejwe niyo mpamvu tumuhimbaza imbaza iyiimana iturebeye muri ibyo ngibyo irishima mu baronye ibice bitatu murongo makumyabiri na gatatu haravugango kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikire ubwiza bw'imana aho ubwo watsindishirizwa n'ubuntu bwawe iyo uhereye ubusa kubwo gucungura kubonerwa muri keresito Yesu mu isi rya kera twajyaga dutamba ibitambo hano kuri iyi si buri uko twacumuraga tukagomba gutanga ibitambu by'ibyaha ariko yose amaze kuza muri iyi si ntabwo yasize amaraso ye ku gicaniro cy'hano mu isi yamenye amaraso ye ku gicaniro cyo mu ijoro mu buziraherezo aho ntibamenye amaraso ye kugira ngo dusohoreze gucungurwa ku iteka ese ibi ni byiza bingana iki igitabo cy'abayoborayo rero kibisobanura neza cyane ku buryo ubasha kubisobanukirwa neza yusumye mu gitabo cy'abayoborayo wumva bigukoze ku mutima cyane kumenya ngo umunyacyaha nkangiye akira imbabazi ibyaha ariko abantu benshi uyu munsi baracyavuga ko ari abanyabyaha tujye tubabaza batese ubwo yose ntiyogeje ibyaha byanyu baterabyejeje atarekura ko ntugirango acumura ntugirango ntugirango ntugire ngo ntugire umunyacyaha abantu rero ntabwo bazi ku gucungurwa kwiteka ryose igitabo cy'abayoborero gisobanura neza ibijyanye n'iyi si n'iyisigingwa n'ibihe areka uwawundi amaze gutambi igitambo kimwe cy'iteka cy'ibyaha yicara iburyo bw'imana ubwo arindira igihe abanza ibibazo ashyirirwa munsi bye icyo gice cy'abanzi dushobora kugisimbuka wenda murongo cumi na kane kuko abezwa yabatunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose aya niyo magambo nakoresheje ubwo nari mu kujya impaka namwe leta ya naramwaje mwene data ese uri ntungane atereka da ndamwene reba muri bibiliya mubaye burayi igice cya cumi mirongo cumi na kane haranditse ngo kuko abezwe batunganishije rwose igitembo kimwe kugeza iteka ryose si sibyo ati yego nanasubugure intungane atubuye sinndi ntungane twagiye impaka kuri ibyo ngibyo nk'imitaka makumyabiri iyo urebye mwene duta shimihongso igi kimwe nasumye nkuri umugore afashwe asambana rero icyo naje gutahura muti mpange ubwo nasomaga yari afatiwe mu cyuho ari gusambana yaragiye kwicishwa amabuye ariko yesi aramukiza none ni iki cyatumye asambana ibikorwa byacu byose imyitwarire yacu yose itangirira mu mutima bitewe nuko yageze yarari mutima we byarangiye asambanye arunama yandikisha urutoki hasi nuko aramubaza ati ese babande bakoragaga barihe ese hari uwo guciraho iteka wamugora arasubiza ati reka ntawe mwami Yesu aramugaye ati nage singa uciraho iteka genda ntukongere gukora icyaha nuko y'esu aramusezerera tuvuze rero ko umutima w'uyu mugore afatiwe mu cyo bari gusambana nk'umuntu w'umusinzi iyo bari kunywa inzoga bashimishwa cyane no kunywa inzoga niba bagira irariri ryo kunywa umugabo n'umugore bombi bagira irari rimwe na rimwe irari ryo kuryamaniriza mukamurebo iyo ryariri ryamaze kurenga ibitekerezo byose dufite mu mitima yacu irari rihinduka nyir'umutima wanjye nuko tuyobora mu gusambana iyo ubusambanyi bwamaze kuganza umutima wacu nicyo gihe bukuyobora mu gusambana yesu wese rero yaramusezeramo ati genda no kongera gukora icyaha ukundi hano ubwo yose mubwira ngo genda no kongera gukora icyaha ukundi ntabwo arimo kuvuga ngo uyu mugore agende abyiyemeze cyangwa se abigereho ku bwe ubwo yose mubwira ngo genda no kongera gukora icyaha ukundi iyo yaramuha n'imbaraga zo kutazongera gukora icyaha kutazongera gusambana nta wundi kubw'umutima w'uyu mugore igihe irari ritigarurira umutima we igihe yesu ariwe wigarurira umutima wuzuye umutima we yesu yujuje umutima we amashimwe adashira abona uburyo amabuye yose bayateretse hasi aravuga ati aya mabuye rwose bari kuyankubita akamena umutwe akamena izuru akamena imbavu akamena urutirigongo ntarengwa guhita mpfa ariko yesu yari yayanyijeje ayo mashimwe atangira kuzura umutima we ati mwami rwose urakoze akimara gutera izina arahindukira ati ''yesu urwo urakoze cyane'' inzira yose agenda avuga ati ''yesu urakoze'' mu mutima we nta mwanya wari ukirimo waryarari ryabagamo yashimaga imana cyane iranezerewe umutima wuzuye mashimwe menshi rero ubu nibwo buryo yose yakoresheje mu gihe abantu banywa inzoga mu gihe bakina urusimbi cyangwa se mu gihe basambana igihe abantu bagwa mu cyaha uramutse umubwiye ngo ntugakora icyaha ntugasambane iryo riba ari itegeko haranditswe ngo ko nzashyira amategeko yange mu mitima yabo kandi mu bwenge bwabo ntihuzayandika mu mutima w'uyu mugore amashumi ntayo yagiraga kera kera umutima w'uwo wari wuzuyemo gusa ariko ubu ngubu n'uyu mutima wari utangiye kumwinjiramo noneho ni umutima wishimwe ndagushimye cyane ndagushimye cyane nakagombye kuba n'iyicishishwa y'amabuye Yesu yashyize umutima nk'uyu nguyu muri we umwenda witwa andi yavuye muri leta zunze ubumwe za amerika ye n'ibiyobyabwenge kandi yagendanaga imbunda nyine yahoranaga ubwoba bwinshi cyane yari ananiwe kugorora umuhungu we rero aza kubwira kubwirangira ati mama igihe cyinshi ubasha kwiyahura atari iyo ntekereje uburyo nzagusiga wenyine numva rwose bimbabaje mama aramubwira ati umuhungu wanjye kuba warekera kubaho gutyo umuhungu waramubwira ati mama rwose gutyo nanjye simba ishaka sinjye ushaka kubaho gutya igihe cyinshi bashaka no kwiyahura nubwo ntabishaka ariko nisanga ntabikoze igihe kingana ngo njyaga mu mujyi wa ereye nyina yaje kunshinga umwana we ariko nyine baga muri koreya we aba mu mujyi wa ereye ntacyo nari kumufasha igihe kingana na akarira akambwira ati akambwira izo nkuru nukunda kumubaza neza ko uwa mudamu we bunagufashe iki igishoboka ni uko namujyana mu gihugu cya koreya nukunda ndamutwara tujya kubona muri koreya ubwo yasiga muri koreya yakomeje kuba ko yabaga muri amerika cokora cyo muri kore ntawashoboraga kubona yagura ibiyobyabwenge byibura nkuko nasomye inkuru yo muri yohani gishike munani ku nyungu y'umugore afashwe asambana kubera ko yesu yujuje umutima w'uyu mugore amashimwe menshi kugeza ubwo irari nta mwanya rye ryifite ryo kuzura umutima we rero ubwo nabibona agana aje kugana yesu ntangira kujya mbwira uwo musore ni urugikundiro cyane rurerure muremure umuntu mwiza cyane sinigiraga mubwira ntiwabwo uramenye ntugakore ibi ntugakore biriya yamaranye nanjye amezi atatu aza guhinduka umuntu mushya cyane umunsi umwe isi yaje kutureba nuko uwo musore abaza ati data urishimye ati ndishimye cyane atiro data ndashaka ko nawe wizera yesu ati mu gikapu cya nyina cyo afite bya bipantaro byacikaguritse atarekosi ntibikeneye ukundi yatangiye kubwiriza se ubutumwa bwiza nuko isi atangira guturikararira ati rwose umuhungu wanjye indi irahindutse mu buryo butunguranye ajya hanze yagiye hanze ajya muri banki azana ibahasha yuzuye ibifaranga ati pasire rwose mbabarire kuri akunda shimirimana cyane ati ikintu cyose ushoboye gukora ati wihangane rwose nanjye nawe imana cyane hashize amezi atandatu yaje gusubira re inshuti ze zabanaga nawe zaratangaye cyane zitewe ngo uretse ibiyobyabwenge uri kwiganirira rwose uba ateruwe n'ibyo ntibishoboka ariko ntiyonge gufata ibiyobyabwenge ukundi gore kigera uretse gufata ibiyobyabwenge ukwezi kurashira amezi atandatu arashira ntiyongere akumwe n'ibiyobyabwenge ukundi umwaka wakurikiyeho mu gihe cy'ibiruhuko byo mu mpeshyi izina inshuti makumyabiri za inshuti makumyabiri n'umunani za endi nazo zaraje benshi muri bo barahindutse nyuma yaho abanyeshuri mirongo itandatu n'umunani baraza mu bihumbi bibiri na rimwe ntago rero kiva muri amerika gusa bari batangiye kujya bava mu isi yose abanyeshuri bagera kuri magana atanu icyo nacyo cyatumye dushinga rero umuryango witwa ayiwayi eva yumva itekerejeho mbishimira imana cyane reka dukomeze dusome kuko abezwa batunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka umubiri wawe ushobora kuba udatunganye kugeza iteka ibitekerezo byawe bishobora kuba bidatunganya iteka ariko niba bivuga ko watunganijwe ibyo ryose bivuze ko ari ukomeze urebera kandi uratunganye imana duhaye ukwera kudashobora kwanduzwa habe na gato nk'uko nguko rero ushobora kuzana imbere ugahagarara kuri podiyumu ukabibwira abantu bose guteze amatwi muzu uburyo ari ibintu binezeza cyane ni ibintu nshimira imana cyane njye nibaza impamvu tutababwiriza butumwa bishobora kugorana cyane umunsi wose ariko uramutse uhagaze hano kuri podiyumu nta kindi kintu ukindi wo gutekerezaho uretse ijambo ry’Imana ibyo ni ibintu bihebuje cyane ushobora kuba ubabaye cyangwa se ufite agahinda byaba byiza cyangwa se bibi waba ufite intonganya ariko ukimara kumbura bibiriya iyo mbwiriza ijambo ry'imana mbasha gucengera mu ijambo mugende kogoga mu ijambo ry'imana nkarivamo mba numva nishimye cyane kuko abezwe batunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka ryose ni mwene dashimho nksoke ese uri ntungane ese urera ati oya ndambwirane se mubaye uriya igice cya cumi na kane haravuga ngo iki ntihavuga ko watunganijwe se ati yego ni kuhavuga ubwo rero urera sibyo aterekana ntabwo ntera bibiriya ivuga ko wera aterekana ntabwo uravuga ngo ntago ntera ubwo uri mukuru n'iyindi ni wowe cyangwa bibiriya nta mpamvu mu by'ukuri twaduke kugira impaka ariko wamuhereze unaramutsinze kubera ko namuhereze muri bibiriya gusa guhera uwo munsi rero uyu umutima wo kwibwira ngo koko Yesu yari ntabwo yongeye gutekereza ibyo kunywa inzoga ukundi ubwo nta ntacyo na kimwe ntabushake nabuki bwo kuzinywe yongera kugira iri jambo ry’Imana riduha intege ndetse n'imbaraga kuko abezwa batunganishije rwose igitambo kimwe kugeza iteka kandi n'umwuka wera wawe n'uwo mugabo wo kuduhamiriza ibyo amaze kuvuga ati irindyo nzasizana na bo hanyuma iyo minsi ni ku iteka avuga nzashyira amategeko yanjye mu mitima yabo kandi mu bwenge bwabo niho nzayandika nibyo ku mitima yacu ibyaha byacu byarababariwe twaratsindishirijwe twagizwe abakiranutsi aya mategeko yanditswe ku mitima yacu ibyo abandi bantu bose bavuga niba ba bibiri vuga ko twerabwa nyine turera niba ba bibiri vuga ko turabakiranuse ubwo nyine turabakiranuse tutite ku kindi cyereke cyose iki ni cyo imana yimitse mitima yacu kandi nta muntu n'umwe ushobora kugikuramo bitewe nuko abantu benshi batazi bibiriya kora kuba bakurikira ibitekerezo byabo rero bavuga ko abanyabyaha bagahora basoroma ibyo bintu ariko twe twiza bibiriya kurenza kwizera ibitekerezo byacu niba bibiri bivuga ko turi ntungane ubwo nyine turi ntungane ndashimira imana cyane ndashimira imana cyane ko mbasha gusangira ijambo ry'imana namwe uyu munsi ibi mbabwira se amagambo gusa ahubwo ibi ni ibyo ukuri byabayeho nibyo yese yadukoreye rero turashimira imana cyane kandi turanahimbaza ibi nubwo nabivuga iminsi myinshi n'amajoro menshi sinabirangiza arongera ati byaha byabo n'ubugome bwabo sinzabyibu ukundi ibi ni ibintu bihambaye cyane sibyo imana ntabwo yibuka na busa yavuze ko utazabyibuka ukundi bivuze ko utazabyibuka koko ntitugembwa mibwi bw’Imana tukagare imbere y'imana imana iza kuvuga ngo turakoze ibi ni ibi ni ibi n'ibi twari kuzakorwa n'isoni ariko imana yavuze ko utazabyibuka ukundi kubera ko yatwereje ibyiteka ryose abantu benshi ntabwo bazi ko ukuriye bigatuma bababazwa n'ibyaha ndashimira imana cyane kuba tubasha kubwiriza ubutumwa bwiza mu isi yose rero bene data mureke dusenge mureke dusengera igihugu cyacu mureke dusengera ubutumwa bwiza dusengera aba misioneri ntirinde kumwe ajya amusenga kenshi gashoboka abashyizwe na satani uko ukuri ntirinde yuko mwatanga imitima ya nyuma mukajya mugiriza ubutumwa bwiza abantu batari bamenya uko ukukuri ababyemeye bakavuga amenyo amuzamura ukuboko murakoze cyane yego rimwe na rimwe mushobora kuza kuri amakosa aragukora ko dufite ubutumwa bwiza mu mitima yacu ntirinde ko buzayobora imitima yanyu reka dusenge mwami turagushimye mwana bitewe no kutari umuntu ubwo watwezaga watwejeje mu buryo butunganye turagushimye ubwo tuzaza tuzazamugamo bw’Imana tukabana nawe tuzibagirwa umwijima wose twaciyemo muri iyi si tuzaguhimbaza nyagasani iyo dutekereje uburyo tuzaguhe imbabazi nyagasani turabishimira imana cyane turagusabye ukize imiryango yacu na bene wacu wemerewe ubutumwa bwiza busakare mu isi yose binyuze mu bitaramo bya kirisimasi cantata iyo tubona uburyo abantu benshi bakira agakiza tubishimira imana cyane turagusabye gukomeza dukoreshe muri uyu murimo nyagasani. utwemerere tube duhamye ijambo ryawe dusinze byose twizeye mu izina rya yesu amen murakoze cyane